Agora, cara. Você na visita nas apandidos da Nagoya, jambo, jambo de garça. Bora de brechá. Chanti. Ué. Tumwumve saka mumpunganya nagira ngo mbere na mbere mbashimire Dr. waje tuwana imbere kumvikane ta ariko abakamera bandi barebare nabo uraze ubora kase wanje bakigije umukitsi mukuru iyo baje ku ruhande bakajya kuntu baje ku ruhande ka uraze ubora kase wanje kamera mani uko bigenda kwe ariko wende ndi kubiye jamari rakomeye doctor yes nimwe mwaje muturangaje imbere nagira ngo mfate uno mwanya mbashimire kubera navuga urwego tumaze kugeramo rwo gusabana no gukundana n'ibyo bintu ibyo bigize ubuzima bw'abantu umunsi ku munsi ntabwo bizarekera kandi bizakomeza ndashimira umuryango wa Ari na Anet uburyo batwakiriye kugira ngo niba ari ngombwa bazasubireyo niba nta mahwa ahari tubaze twebwe kwinaguhaze birashoboka ko nayo nagira ngo mbaririmbire rero ijambo nari mfite ni ibice bibiri igice cya mbere nagira ngo ngihera ahangaha ngiye kuvuga ngira ngo mbaririmbire kandi munkunda kuririmba buri munsi mumfashe tukaririmba ariko muramwungiriye neza nakaririmba umubyeyi uwo ari wese yaririmbira umwana we bajye bakamuririmbira umunsi ku munsi akaba ari kumweraho bavuga ko ufite kibondo cyanjye sakurata ondi bose kukura amaraso yanjye mama yajyaga mbyinira mvugiriza uruguyi guri data nawe akanshurangira tiwarere kibondo cyanjye yorere kibondo cyanjye nukarira umwanya nkiriho nzakurataho ndi hose uhumure kibondo cyanjye orere igiti kitakwica nkagitema nkagicana cyangwa ishyari rikakumva nkarivuma kutabya ihore kibondo cyanjye nukarira umwanya nkiriho nzakurataho ndi hose uhumure kibondo cyanjye nzakujyana no mu ishyamba ahari utunyoni twiza natwo tukwihoreze iwe kibondo cyanjye nukarira umwanya nzakurataho ndi hose kukura amaraso
Zakujana no mishamba. Oh, haru unyoni. Tu da kamba. Oh, natwo tu kwibuze. Oh, iwe chibondo cyane. Oh. Gice cya kabiri rero. Gice cya kabiri rero. Gice cya kabiri. Ndabashimira na famiye yanjye. Ndabashimira ko twabanye cyane, ndabashimira ko mwambira abantu beza. Ugiye gupfa se. N'umukiri beza. Bamakuza no. Aboneka kabeho. Gusa mu magambo abiri nababwira ngo muri no minsi mikeya mukenyere mukomeze. Aho! Kirabara ko urundi bavuze kandi ngo kumutinda aho siko kumubyaza babiri murakoze ngo I'm going to go to the house.
Exactly.